Oya hano ni iwanjye ntago arimo naterema ni iwanjye hano. Hano ni wabo. Hano ni iwanjye. None saje kugura mu Rwanda. Narahaguze nyine sa amafaranga se byose bisaba. None se aha none se matsiko ka. Matsiko ni umungu numwana nakunze. Numwana nakunze. Umwana nakunze. None se mukabana muto. Tubana nk'umuntu nakunze nyine. Gutese nk'umugabo n'umugore. Yego mana yanjye. Nkiki. Ibyo gufasha byavuyemo ngiye kumugira umugabo. Yarankunze ni byiza cyane kandi kuko yarazi ko nkundana n'abahungu akaba yarevuze ati ngewe nubwo muruta ariko nakwifuza kuba namukura muri biriya nkabana nawe nkuko yanyishimiye kandi arandira ndimo gukora si 15 cya 10 ningahe abataramenya icyiza n'ikibi ngewe nzi icyiza n'ikibi ikindi cya kabiri nzi cyo nakurikiye nzi cyo mushakaho afite imodoka afite igipangu urabibona sibyo kuba nkunda nanjye ndamukunda anatwite utwite twitegamwa Matsi ubateye inda umuntu ngana gutyo ukubyaye none se urumva nagumena hasi iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri murabiranye Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye Yes bihe byiza rero ko umuntu wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV na mungu w'Abanyarwanda zakara musore mustagira ko ushinga ku metero n'imisago nasabwe gushaka nyamara imyaka nayo akasuma miranze nyamusi gipfa ntibarere bucura bw'abazigaba uwabo mufana bafana byambibutse yuko dukora byinshi byiza bigiye bitandukanye ndayambibutse yuko tarakora subscribe ugomba kuyikurikira uyu munsi kuri Manzi na Innocent TV niho honyine ushaka gusanga ibiganiro byiza kandi bitomoye birimo inyigisho inyunganizi ubufasha ndetse n'ibindi byinshi byiza utarayikora rero uyu munsi cyo giye ngo yongere mu muryango wa 37 ubundi nawe ube wakora subscribe noneho uyu munsi namenye makuru akakanya tuvugana ni mpamvu mubona nanjye nirutse imodoka nkayirukankana vuga ati dusimbuke cameraman cyo ushakaga inkuru tumenye niba ko ari byo cyanga ari kubeshya abantu mu rwango Matsiko amakuru twakuye ku muntu umuzi uba mu icyo gipangu kagejeje kumva amakuru rero ngo ko Matsiko ngo wa mugore apartment yakodesheje ava muri Kongo ngo Matsiko ashobora kuba babana twe twibaza ibintu byinshi ko twatona Matsiko asenga tukabona asengera abantu ese yaba Matsiko abaye ko kwese ni bwa buryo bwo kumusengera ese ni bwa buryo bw'umuntu wamufashije cyangwa se yaba ari ya mico yateye abasore b'ikigali ati umupfubuzi ntago turamenya ukuri kwabyo ntacyo turamushinze kugeza ubu tugiye kugerayo niturangiza tuhagwe gitumo tuganire nabo turebe niba koko byaba ari ubupfubuzi cyangwa se yaba ari bimwe byatebye iki gihe wenda cyangwa se akaba yamwambashinga amusengere nk'umuntu yafashije cyangwa se nk'umwana yashimye ugomba kujya muha ubufasha buhoraho reka tuze kugendana kugira ngo ibintu byiza byinshi tugende tubibona aha niho tugeze rero turi kuri apartment tugende tureba byari byo ngira ngo ni ko iki gipangu batubwiye turaza kwifashisha hanze ibintu bya bidakora ziwenda umuntu arakomanga turebe ko ariho baba bari abagendereye Matsi Sashim nahimbaza nari ngusuye tuje kureba amakuru twumvise tubwiwe n'abantu yuko ngo abo bahano ese kano gutwaza nko kuri apartment kunda ko abantu baturutse mu mahanga hano wahageze nose kuba nahageze ibyo birakureba amajama ibyo birakureba kuduheruka nyine bari kuvuga ko akajerekane sinzi n'uvuye kuvoma hano harimo amavuta nanjye gushyira mu modoka waguze imodoka se akose man urifuza iki nigize ngo amagara ngo uzanga bro urashaka iki mwana nje nyine baba bava ku muryango
nyine njye nanje kukureba ntago ari ikibazo. Undebe iki wamamagaye? Kwaje kumamagara ngo tuvugane wamamagaye? Nyine njye ntago naguhamagaye urumva bambwiye. Ndakubwira reka kurunguruka mu hano. Nta kibazo. Sibyo? Yego. Mu buzima kuba. Ako matsi. Ese matsi kumba matsi kunziza iki? Nikindi gihe n'undi munsi. Habaye iki? Ese matsi. Igira rino ratuganiza. Ese matsi ndagusuzugura ngize ne. Nanga gasuzugura. Habaye iki se? Habaye. Tuza. Njyewe matsiko barambwiye ko abahano. Kandi matsiko muza atabahano. Njye n'abantu nanje kureba. Ese meri uraho? Uraho neza. Katuje kureba nyine matsiko umuntu bari kumwe nawe hano. Rero kumufasha. Ntago tuzi nyine ko byagiye. Kuba mfasha nuko bikora kandi kumwe nawe ibyo si bikureba. Ese matsi muri kumwe mu buryo turi kumwe nuko bikureba nta nubwo ushinzwe kubimenya kare bibaye cyo ureba ibirori. Nise matsi waraguye kutagisa none se uyu mugore ni wa muvama wigeze kuva mu mama nyine. Nose so muri kumwe gute? Ako ndabona mwaraguze nibanza n'imodoka. Reba neza. None se mama hano ko mazi nko kuri apartment abantu bakunda kurara iyo bahari. Oya hano ni iwanjye ntago arimo ni iwanjye hano. Hano ni wawe. Hano ni iwanjye. None saje kugura mu Rwanda. Narahaguze nyine sa amafaranga se byose bisaba. None se none se matsiko ka. Matsiko ni umuhungu n'umwana nakunze. Yego umwana nakunze. Umwana nakunze. None se mukabana muto. Tubara nk'umuntu nakunze nyine. Gute se nk'umugabo n'umugore. Yego mana yanjye. Nkiki. Ibyo gufasha byavuyemo bigiye kumugira umugabo. Ugiye kumugira umugabo? Cyane rwose. None ubwo bivuze ko wowe waje ufite indi ntego yawe. None si ufashije umuntu ugira ko namukunda. Ntabyo kumva kumufasha yabaye umufasha wanjye wo mu rugo. None se matsiko wamukunda iki gituma umugera mushyira mu rugo? Ariko none matsiko afite amahane. Niba adashaka kwenda ko bimenye. Amahane agira, nta mahane ajye kunjye ntayo mbona. Ntayo ndabona. Iyo nza kubanya ayafite mba naramwirukanye ariko naramukunze. Mwaguze n'imodoka kugendamo? Yiguza dore ngiye. Muyiruzi se. Ese byo ntamugira abakora ibi ngibi. Nta by'abakora. Yari kujya binsaba umuntu uza. Ukora imodoka ariko uyu nguyu. Matsiko ngiye kibazo mfite n'ikimwe. Komera kuva kuje kumufasha tukazasubira mu mahanga. Matsiko waje kubana nawe gute mu rugendo rwanyu uko rwatangiye naho rugeze ubu ngubu? Matsiko aramubonye kuri YouTube. Yego. Nakamubona kuri YouTube. Yego. Ndamwikundira. Nk'umuntu nakunze. Yego. Ndamwirereye yarakuze namugize umugabo wanjye hari ikibazo se mu mufite ko mu ruto bigaragara ko mu ruto kuba birakureba by the way nuko bikureba please kubahana nakubwiye ngo azamatsi cyo kumutanga matsiko y'umutanga mama nese matsi nakwbyenda nyira se umva tuganire matsi vana mama hane tuganire erega matsi ufite abakunzi benshi ufite abantu gukurikira bari tukaganira ipine y'imodoka urayishyiramo nayibonye kuko waguze n'imodoka uru n'urugo rw'umugabo ni mugenzi ese matsi oya ni mugenzi matsi mva tuganire matsiko mva tuganire matsiko ese matsi Matsi ngenda shaka kukwibariza ikibazo kimwe agatebe gendo ganire nuri mama reka twiganirire rata nta kibazo urugendo rwawe rwo guturuka mu gihugu cya Kongo ukaza kugeraho ukunda Matsiko ukaza kugeraho mu bana ukaza kugeraho bigenda gute rwatangiye rute kugeza aka kanya rugeze he urukundo rwa na Matsiko rwaje rute ko duheruka ari umuntu erega ntaga kitwa Matsiko reka yitwa umusheri wanjye n'umugabo wanjye Matsi ibi ni bitangaza by'Imana tabyita bitangaza by'Imana turatibyita ibiki biriye reka nkubyire sibyo kuba yarankunze ni byiza cyane kandi kuko yarazi ko nkundana n'abahungu akaba yaravuze ati njyewe nubwo muruta ariko nakwifuza kuba namukura muri biriya nkabana nawe nkuko yanyishimiye kandi arandira ndimo gukura sibyo bavuga ngo akanyoni kakiri mu rware yonyine kareze neza karakura naho agomba kundera akamfata nk'umwana we kandi akamfata nk'umutware w'urugo none se Matsi ikibazo ngiye nkubaza kugeza aka kanya n'abandi bose bari kwibaza ibyo gusenga bivuyemo ntago nigize bivamo ndacyasenga kandi ndakomeye kuba narabanye nawe tuzajya n'imbere y'Imana tunasezerane byemewe n'amategeko n'abanyarwanda mubibone ntago ari ibintu byo kwango na amapranka n'ikino no kuba twarakundanya kankunda ntago ari amahano arimo aho kugira ngo ajya kuruta kuba nduta ntabwo bikureba
nogo imyaka ukunduta naga ibyo bitunga urugo kandi bavuga ngo nogo yashaka akana k'imyaka cyangwa yo nshaka wenda umwana w'imyaka 15 cyangwa 10 ningahe abataramenya icyiza n'ikibi ngewe nzi icyiza n'ikibi ikindi cya kabiri nzi cyo nakurikiye nzi cyo mushakaho afite imodoka afite igipangu urabibona sibyo kuba nkunda nanjye ndamukunda I love you too I love you so much I love you karabo kanjye gatatse ku mutima wanjye ariko se niyo cyanyarwanda gisumba abandi bose urihogoza mu bandi nzagutetesha nzagutonesha nzagoza ku mutima wanjye urimo jaride urimo piscine none se matsiko ko bivuga ko abagore akenshi bakuze nk'aba ngaba ngo bagira n'imiti bashobora kuba batera kugira ngo umuntu we nta miti yabirimo nta burozi burimo niyo bwaba burimo sibikureba ninjye abari buhaye si we yabuhaye se twubahana ibyo birakureba hakibazo ufiteho ahubwo amagambo uri kuvuga kwerekana ko burimo ibyo ntabwo bikureba tuzi umenye byawe sinaguhamagaye waje utamamagaye we nakabaye ndimo no kukubita nkagusohora hanze ariko ntabwo wankwita njye magira ngo abantu bagukunda n'abakunzi bacu bose none se yambayeho nabi uyu se yamyenda yanzaniye singunda wambaye kubaho neza kubayeho neza none ikibazo ufite ni iki none se wagira ngo mwange nkunde nde nkundane nande none mwange kubera iki ikibazo afite matsi umuntu usenga koko nibi wari ukwiriye gukora noza kafunze nogo yafashe umwana ku ngufu sirasi nagomye ngo urava mu murongo harinjira mundi mwanya wawe ubari hehe igipangu cyiza pe igipangu cyacu cyo kamera buramuza tubareba muje twababonye turimo kubareba hariya tubati reka njye kureba bari abantu none se matsi twiganire gatoya uyu mugore mumaranye igihe n'iki mubana ntabwo tumaranye igihe kinini tumaranye amezi 3 yonyine mufite si intego yihe mu rukundo rwanyu intego dufitanye no kubana tukabyarana tukajya mu murenge byeme n'amategeko nise kakuzuba aracyabyara aracyari muto aracyabona imihango aracyajya mu mihango pe kandi niba batajyamo nzabyihanganira ariko nzikayijyamo kandi nzi ko tuzabyara tukoroka nk'umucanga ku nyanja Matsiko rero bura ntavumira itararenganga ndebye urukundo rwanyu ariko ngewe ikibazo mfite n'abantu muri comment bazagenda batubwira ndabizaza kumwita sugar mami naga ari sugar mami ni sugar mami kuri bo ariko nge naga ari sugar mami ni honey ni bebe ni kivaze ni iki Nese mama tuganire nawe wowe ku myaka yawe umusore ungana n'abana bawe byaye watekereje ute gukunda umusore ungana n'abana bawe byaye ariko ubundi rindo mbwiranga ku imyaka yanjye urayizi ariko ubuzingu uko ngona natwite utwite nitegamwa Matsi ubateye inda umuntu ungana gutyo ukubyaye none se urumva ntago mena hasi kandi nimba uryamanye n'umuntu agakingirizo ujo havamo kubyara umwana kandi tuzamurira dufite imodoka izamujyana ku ishuri dufite imodoka izaza imujyana hehe mu nzu turahaha ibintu biba biri mu nzu ntabwo tuhaye ibintu bihura n'ukwezi sibyo ntabwo muri sarajyayo umusatsi uhora unyerera nko nese kazatwamubonaga azatwamunaga mu Kristo tukatubona imisatsi yarayitukuje yageze gutya bimwe by'iwabo nyine muri Kongo ibi bihura gute n'Imana wagomba kwitukuza kuba ngiye nkorera Imana wenda we anawe arasenga ako kwatukuje imisatsi ntabwo bivuze ko adasenga nubwo twajya mu buriri ngo tujyame adasenze yego ntabwo twajya kujya ngo ashyira ifunguro ariya adasenza byatemo mutware mwiza mutware w'urugo mutware ushobora byose mutware ununze ngatunganirwa mutware wanunze nkumva nanjye ngomba kujya mu mutima wengibera mu buziraherezo tambukuze ujye kumeza ususuruke n'abandi bagabo bose nise Matsi uyu mugore wasanze mu nzu ataguze utaza aho yaturutse wizeye ute ko muzabana nk'uko uri kubivuga ngewe ndabyizera ko tuzabana kereka naminduka akaba azanyirukana kandi nanyirukana witeka Imana isha byose nzi ko nsenga nawe izamuha igihano kidasanzwe mama ubona uyu musore uzashobokana nawe kaba abasore akenshi baba bakiri bato usanga bari bakireba abakobwa bakiri bato bakireba n'ibiki ibi byose uzabyihanganira ubane nabyo muto kandi abasore bangana gutya bagikunda inkumi n'abasore wowe ubyizera ute ko muzabana mukagumana rero ndagusubiza nshize amanga kubera ko namukunze nkamukunda nta kiguzi mutezeho nkamukunda ntacyo mukurikiranyeho imitungo yanjye nzayimwandikaho nta kibazo mfite nzayimwandikaho
ubu Matsiko yavuze ngo akora abaye muri babandi ba ngira nitunga ahubwo nawe tuzagutumira umunsi tugiye gukora umurenge tunamwandika ibyo urimo kubaza birakureba ndagora tumumenye kunzi nyibwira wamenye byawe ariko se Matsiko ndetse bakomeye nese sindi gukubaza sohoka ndavuze sohoka mu gipangu nese nsoke kandi mu matwi tavuganye akoze ibi ni iki azamatsi wandetse Matsiko kunjana he akuse ibi bikimwe abantu akuse Matsiko wandetse akuse Matsiko kumaza iki akuse Matsiko kwa mama Matsiko akuse Matsiko urambaza iki mwe muzamwivanga mu rukundo rw'abantu wakegera ko gisabo nimukivanga mu rukundo rw'abantu ubona nzamuto wazano Kibarara Matsiko njye nta kintu ushaka ushaka iki nakuriye urifuza iki ngaho nta Matsiko njye nta kintu nifuza ngaho mugumana uraza kwivanga mu rukundo rw'abantu ahubwo ngo nyice mugumana nta kibazo akuse Matsiko wa mahoro banyarwanda kugira ngo nzapfire hano njye ngo mpfire hano singiye kugwa mu ngo zabo mwese mabyone ukuntu bansoye baranyikoreye ubwo rero icyo nabwira cy'ingenda bakunda mukomeze gukurikirana ibiganiro byacu turakora subscribe nayikore nonaha ibiganiro byacu byo nakagaruka ciao